Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ati ni iki watubwira kubitiranya ijambo amina n'ijambo insha Allah mu gihe cyo gusomerwa iduwa. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Ijambo insha Allah risobanuye imana n'ibishaka. Ijambo amina rigasobanura imana nyagasani twakiriye ubusabe cyangwa se ubitugendereze uko nguko. Aya ni amagambo abiri atandukanye by'umwihariko mu gihe cyo gusoma iduwa. Niyo mpamvu muri hadithi zakiriwe n'abamenyi batandukanye muri bo Bukhari na Muslim n'abandi benshi, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama iravuga iti: la yaqul ahadukum allahumma ighfir li in shi'ta, umwe muri mwe ntakavuge ngo nyagasani mbabarira niba ubishaka, irhamni in shi'ta, ngirira impuhwe niba ubishaka, uruzuquni in shi'ta, umpe amafunguro niba ubishaka. Akavuga ati liya'zim mas'alatahu, ajye asaba ashishikaye, innahu yaf'alu ma yasha la mukriha lahu, kubera ko nyagasani akora ibyo ashaka kandi ntahatirizwa icyo ari cyo cyose. Ibi ni uko iyo usaba uba ugaragaza uguca bugufi no gukenera no kwinginga Imana. Ibi rero ntibigenda n'ijambo niba Imana ibishaka. Ni nk'uko nguko usomewe iduwa ntiyemerewe kuvuga ngo insha Allah, ntiyemerewe kuvuga ngo insha Allah, ahubwo avuga amina kugira ngo nyagasani yakire bwa busabe. Hanyuma iyo avuze insha Allah ni nk'aho nta bushake aba afite cyangwa se nta gukenera aba afite kuri cya kindi kirimo gusabwa. Aha ngaha ariko ijambo insha Allah ririmo ibice bibiri. Hari igice cyo kwemeza imigisha no gusaba baraka, ari byo bita tahqiqan wa tabarrukan. Iki gice abamenyi babifitiye ubumenyi banagisobanukiwe nibo bashobora kugikoresha, nibo bashobora kugikoresha nko kuba yaba ari nko ku rugamba akavuga ati turarutsinda insha Allah. Ariko iyi insha Allah akaba ari insha Allah yo gusaba baraka no kwemeza intsinzi, atari insha Allah yo kuvuga ngo Imana nibishaka turutsinde cyangwa se turutsindwe. Ni nk'uko nguko no mu bundi busabe butandukanye. Ibi ntacyo bitwaye ku mumenyi, ariko si byiza kubera ko wa wundi umwumva udafite ubumenyi ashobora gukeka ko byemewe ko umuntu asomerwa iduwa cyangwa se agasaba iduwa akavuga ngo insha Allah, hanyuma bikaba umuziro iyo umuntu koko arimo guhitishamo Imana nta bushake afite bwo kubona icyo ashaka. Ibi ngibi rero ntago bikwiye ku muntu, ariko kuri wa wundi urwaye uvuga uti la ba'sa tuhurun insha Allah, ntacyo bitwaye nyagasani akubabariye ibyaha ku bushake bwe. Ibi iyi hadithi intumwa y'Imana yivuze nko kumubwira uyu nguyu wari urwaye no kumuha amakuru ko nabasha kwihangana ababarirwa ibyaha ku bushake bw'Uwiteka. Ariko impamvu ahangaha ntacyo bitwaye nuko uburwayi bwose ntago buhanagura ibyaha, ntago uburwayi bwose buhanagura ibyaha. Ubuhanagura ibyaha ni bwa bundi nyirabwo yihanganiye kandi akemera igenu ry'Imana akanaca bugufi bukarushaho kumwegereza Imana, naho wa wundi bushyize kure nk'ujya mu bapfumu cyangwa se urengera imbago z'Imana nko kubona ko Imana yamwibagiwe cyangwa se imuhora ubusa cyangwa se yamwibasiriye. Uyu nguyu ubwo burwayi burushaho kumushyira kure y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, bityo ku busabe bw'umuntu ajya avuga ati amina cyangwa se nanasaba asaba ashishikaye atavuga ngo mana nkorera ibi ngibi niba ubishaka. Wallahu a'lam.